Muraho murakoma amashyo ikaze ku mateka nyarwanda. Nanjye nkaba Rwigaba rwa Nkwakuzi, inkomoko y'umubano wihariye wa Rwabugiri na Rwakagara waje gushibukamo gushyingirana no gukomera ibwami. Rwakagara rwa Gaga ni umwe mu bakurambere bakomoka mu muryango mugari w'Abega bo mu nzu y'Abagaga, wamamaye cyane kubera ibikorwa bye byo guhanganira u Rwanda, ndetse n'abamukomotseho baba ibihangange bakurizaho kurema inzu y'igikonyozi y'Abega ba Kagara. Ni umwe mu bagabo bagiranye umubano w'akadasohoka n'umwami Kigeli Rwabugiri, bihesha abana be b'abahungu gutoneshwa ibwami, ndetse abagaba b'imitwe y'ingabo imwe n'imwe y'iyo ngoma. Rwakagara yabayeho ku ngoma ya Mutara Rwogera, akaba yari musaza wa Nyiramavugo Nyiramongi wari nyina wa Rwogera, akamubera n'umugabekazi. Ni umwe mu bagiriye imimaro myinshi ingoma y'u Rwanda, yaba iya Gahindiro yabyirutseho, iya Rwogera n'iy'umuhungu we Rwabugiri. Ibimenyetso ndangamateka byinshi bigaragaza ko mu ndunduro y'ubuzima bwe ari umwe mu babaye inshuti magara ya Rwabugiri mu buryo bugaragara. Rwakagara niwe wakemuye impaka zari zateye urwijiji ibwami nyuma y'itanga ritunguranye rya Rwogera wishwe n'igituntu, bikaza gushinjwa Rugereka rwa Byavu ko ari wamuroze, biza gukurikizaho no kubahiga bukware. Abega Bagereka bashira ku icumu, bikozwe na Muronkwere nyina wa Rwabugiri. Mu itanga rya Rwogera byari byitezwe ko umugabekazi Nyiramavugo Nyiramongi agomba kunyweshwa akabisa mu kazana we Muronkwere wa Mitari ya Cumu, akimana n'umuhungu we Rwabugiri. Nk'uko imihango y'ubwiru yabigenaga, iyo umwami yatangaga mbere y'umugabekazi, umugabekazi yagombaga kunyweshwa kugira ngo abise umugabekazi mushya uramukiwe n'ingoma. Kunyweshwa byabaga umugabekazi yishwe arogewe mu mata. Nyiramavugo Nyiramongi yanze kunyweshwa. Ikibazo cyabaye rero ni uko Nyiramavugo Nyiramongi we yanze kunywa, kuko ari umwe mu bari bamaze gusobanukirwa neza ibanga ry'ubwiru bw'imikabami, cyane cyane by'inzira y'ikirogoto yamenyeshaga itanga ry'umwami. Mukuru we mu cyaho wa Gaga yamubajije ikimubuza kunywa ngo abise umukazana we Muronkwere ku ngoma. Undi aramusubiza ati sinapfa ntabanje guhorera Inyarubuga. Inyarubuga byari akabyiniro ka Rwogera. Abiru baramwihoreye kuko bamutinyaga cyane kubera ibyemezo bikakaye yagiye afata ku ngoma y'umuhungu we Rwogera, agahora ari umugore utinyitse cyane. Yakomeje gushakishwa ngo anyweshwe, ariko akomeza kubacenga. Umusaza wizeraga cyane Rwakagara niwe watangije ingoma ya Rwabugiri, maze agenza Nyiramongi amenya igihe ari mu rugo rwe, nuko aramusanga aramufata aramukomeza n'imbaraga nyinshi, baramunywesha ku ngufu, urubanza rurangira rutyo. Icyo gikorwa kidasanzwe kandi cyiswe igikorwa cy'indashyikirwa Rwakagara yakoze ni kimwe mu byatumye zirikanwa na Rwabugiri cyane kuva mu bwana bwe, kuko ibyo byose byabaye akiri umwana w'imyaka 13, kuko yakijije urubanza rwe rwabuze gicibwa, bikamuhesha ingoma nta mahano abaye nk'ayo mwimikwa rya Semugeshi. Muronkwere yahise aca iteka riha Rwakagara umwanya mu bujyanama bwihariye bw'ibwami kubera icyo gikorwa yakoze, kandi akaba ari n'inararibonye yari ingoma 3, akaba yagira icyanura ku mahano yose abera ibwami. Abazi amateka y'u Rwanda bazi neza ijambo Rwakagara yavuze ubwo ubw'ibwami kwa Rwabugiri hateraniraga inteko y'abajyanama b'ibwami kugira ngo hafatwe imyanzuro y'inkuru mbi yari imaze kuba kimomo, ko Muronkwere atwite inda y'umugaragu we Seruteganya, kandi kizira mu mabanga y'ubwiru ko umugabekazi ashaka umugabo. Byabaye ihuruzo rikomeye kuri Rwabugiri akimara kubwirwa ko nyina Muronkwere yaba atwite inda ya Seruteganya. Mu gushaka igisubizo cy'iki kibazo, yitabaje abasheshe akanguhe 3 bari ingoma nyinshi zabamubanjirije, barimo Remera, Rutunga-nshuro na Rwakagara. Abo nibo bahawe iryo hurizo rikomeye
ariko barihabwa mu bwiru nta n'umwe uzi icyo Rwabugili ashaka kugeraho. Remera na Rutunga-nshuro batanze inama yo kwica Seruteganya, naho Rwakagara rwa Gaga nawe utari uzi iyo biva n'iyo bigana avuga ko niba iyo nzoka yizitse ku gisabo byaba byiza iyo nzoka uyikanze ikavaho maze ukayica utamenya igisabo yari yizingiyeho, kuko igisabo gifite imiziro myinshi na byinshi kivuze mu mateka y'u Rwanda. Iyo nama Rwakagara yatanze bwa nyuma niyo yageze ku nzoka umwami Rwabugili imuremamo ikibatsi cy'umugambi wo gukiza nyina wari usumijwe n'ibinyoma by'abatarashakaga kwabaho. Umumaro Rwakagara yagiriye Rwabugili mu gukemura impaka z'iyimika abami bwamweshaga mushiki we Nyiramongi wari wanze kunywa ngo abise umugabekazi mushya ku ngoma. Igitekerezo yatanze cyo gukanga inzoka yihambiriye ku gisabo ngo ikiveho bayice igisabo kirokoke nibyo byamuciriye icyanzu gihoraho ibwami kwa Rwabugili, akazajyaho yisanga mu bihe byose yari akiriho, binatuma bumwe mu bavuga rikijyana muri ibyo bihe. Ikindi kintu kidasanzwe Rwakagara yakoze ku ngoma ya Rwabugili ni igihe umwami Rwabugili yari yigonze wenyine mu bihe byo kwiraburira nyina wari watanze. Icyo gihe Rwakagara niwe watinyutse kwinjira ibwami ngo aze kumuhumuriza kubera akaga yari yahuye nako. Rwakagara yinjiye ibwami yitwaje umukobwa we Kanjogera wari ukiri umwangavu, amuzaniye Rwabugili ngo ajye amuzanira igishirira anamutekerera agatabi. Uko Kanjogera yagendaga amunyura imbere anamuzanira ibyo yamutumaga byose, niko yarushaho kuzirikana byose yakoreye ingoma ye, bikarushaho gucana ikibasi cy'urukundo Rwabugili yagiye akunda Kanjogera. Biza no kuba amahire ubwo abiru baragurizaga umugore uzeza Rwabugili nyuma y'itanga rya nyina, inzuzi zerera Kanjogera Rwakagara. Mu mwaka w'1879 Rwabugili yakoze ubukwe ku mugaragaro rwo gushyingiranwa na Kanjogera bwabereye ku ngara za Bumbogo, ari naho haje kuba urugo rukuru rwa Kanjogera na Rwabugili. Ibi bikorwa bya Rwakagara ni nabyo byaharuriye inzira y'abahungu be bose uko ari 15 binjira byoroshye mu nda y'ingoma y'Abanyiginya yari itwawe na Rwabugili, bayibera abagaba imitwe y'ingabo, bayibera abatware, bayinywera igihango, biyemeza kuyigwira no kuyivira. Turagushimira cyane ko dukurikira, tubiha agaciro cyane, ujye utubwirira n'abandi. Ndatekereza ko wamaze gukanda kuri subscribe no kunzogera. Nanone mu gihe wumva wishimiye ibyo dukora wabigaragaza dukanda kuri like cyangwa se ukagira icyo uvuga muri comment. Ushobora no kutubwira uti muzatubwiye no ku mateka ya runaka w'ibunaka cyangwa ibyabereye aha n'aha. Dukwiriye gukomeza gukurikirana ibintu tugenda dushyiraho, erega n'ubundi ngo utazi yava ntiyamenya n'iyajya.